Ni umunsi w'akababaro cyane. Ukiraho wabibonye ute aho polisi yifashishwa kugira ngo abantu babashe kujya kuri Eglise, imodoka zibaje gutambuka hano ku irimbi, wabibonye? Wowe urabihuza ute n'abantu? Ndakubwira njyewe mfite ubuhamya bwanjye, tujene twarabanye, baramutumiraga muri iyo migo bakantumira, yansanze wawa na za Nyamagabe rwose. Tujene mbese ni ishumi yanjye cyane ko byagaragaye ko Pastor Tujene atari umupasiteri wo muri ADPR gusa, ahubwo ni umupasiteri w'abantu bose, kubera ko ni ukuvuga ngo abamutabaye ni abantu benshi cyane. Yatabawe n'abayisilamu, hari n'abayisilamu baretse kurya idirifitiri, bagomba kubanza kuza kugira ngo bashyingure abapapa. Naho ndababwira ngo batubabareye barebe urugero Tujene yakoraga, si uko yari afite ubutunzi burenze bwatuma arera abana bangana kuriya. Hari igihe umumama agira ubutwari bwo kuvuga ngo reka mfate umuryango nibahuze n'umupapa. Rero turi hano turi nk'abakristu, rero nk'abakristu navuga ngo ni babandi bo mu itorero bafite ikibazo tujye tubareberera. Hari ababa mu rusengero, ugasanga umuntu araza mu rusengero akitaha.
Jenoside tutunuz ekipleri. Yara gazadan gari. Nikanda kubangamira hagara rimwe urasa kunyemera nibaza tugira gutya tugira Thank you.
Turabasuhuje inshuti bakunzi bakunda ubwenge TV. Uyu munsi ni special, ntabwo usanzwe. Akenshi bibiri bivuga ko n'urupfu rw'abakiranutsi nabyo aho ari umunsi mukuru, niyo mpamvu twaje kugira ngo twizihize ni isabukuru ya Théogène Pasteur umukozi w'Imana, Imana imuhe iruhuko ridashira. Hano imbere yacu turi kumwe n'umuvandimwe umwe muri benshi bakunda Théogène umukozi w'Imana amaze gutaha, amaze kutuvamo. Reka tuvugane mu ncamakeya mu marangamutima ye, nawe yakundaga Théogène cyane, mwabona ni umusirimu ariko kandi burya abantu bafite ukuntu bakunda abakozi b'Imana bicecekeye. Yesu ashimwe cyane. Sinaye mbazwe twebwe turi kundi ubwenge TV ndi Emmanuel, amazina yawe nayahe? Abakoze nitwa Nshimiyimana Balthazar. Nshimiyimana na Balthazar, umeze neza? Umeze neza cyane. Mu ncamakeya amarangamutima yawe kuri uyu munsi wa none wa Théogène Pasteur. Kuri uyu munsi ni umunsi udasanzwe kubera ko ni umunsi twabuze inshuti yacu Pasteur Théogène. Twagize agahinda kenshi gakomeye cyane kubera ko yari inshuti yacu, yari umupasiteri mwiza cyane wigisha inyigisho nziza zikadufasha. Mbese kuri uyu munsi twabuze, twahombye inshuti, twahombye umuvandimwe, twahombye umupasiteri. Mbese kuri uyu munsi ni umunsi w'akababaro. Ukiri aho wabibonye ute aho polisi yifashishwa kugira ngo abantu babashe kujya kuri eglise, imodoka zibashe gutambuka hano ku irimbi, wabibonye? Wowe urabihuza ute n'abantu bavuga agakiza bakanakabwira abantu ku giti cyabo bakaba mu idini ari inshuti z'abanyedini ariko atari inshuti z'abantu bose? Urabibonye ute, urabivugaho iki? Ni byiza kubera ko Pasteur Théogène ni umuntu mwiza cyane, ko byagaragaye ko Pasteur Théogène atari umupasiteri wo muri ADPR gusa, ahubwo ni umupasiteri w'abantu bose. Kubera ko ni ukuvuga ngo abamutabaye ni abantu benshi cyane, yatabawe n'abayisilamu. Hari n'abayisilamu baretse kurya Eid al-Fitr, bagomba kubanza kuza kugira ngo bashyingure pasiteri wabo. Ni ukuvuga ko na polisi ubwayo yari ihari. Mbese abantu babuze imihanda yari yagumije gufungana, byagombye kwitabazwa na polisi. Na polisi iraza rwose kubera ko ni abantu benshi cyane twari duhari, twari dushyigikiye Pasteur wacu Théogène kugira ngo tubashe kumuherekeza neza. Bariteze, ubundi busanzwe urasenga? Ndasenga cyane. Niba atari ibanga usengera muri dini? Ndasenga, nsengera muri ADPR, nanjye nsengera muri ADPR. Ikibazo ngiye kubaza, ntuzana nk'amarangamutima? Oya, nta marangamutima. Urakoze cyane. Hano hari abasilamu, abanyagaturika, abo muri Zion Temple, abo kwa Rugamba, abo muri Restoration, aba ADPR n'abandi batagira idini, bose twababonye hano. Mwese murahari, baracyanahari batanga ubuhamya. Uratanga iyihe mesaje kuri bene wanyu b'ADPR no ku bandi b'ayandi madini bikuriye agakiza? Murakoze. Ni ukuvuga ko ubu ngubu twamaze kubona ko agakiza ni ak'Imana. Imana niyo itanga agakiza. Ntabwo tuvuze ko agakiza ntabwo tukarebera mu kuvuga gusa, agakiza tukarebera mu bikorwa. Nk'uyu munsi ibikorwa byo Théogène yakoze byigaragaje cyane. Ni ukuvuga ko icyo twakagombye kujya dukora ni ukwigira kuri Théogène kugira ngo tujye tubasha gukora agakiza kacu neza. Tunagenda tukaba inshuti zo mu madini dusengeramo gusa? Oya, ntabwo ari kuba inshuti zo mu madini dusengeramo gusa, ahubwo tugomba kuba inshuti z'amadini yose, yo hose hose tukahasengera, hose hose tukahavuga ubutumwa. Aha, iyo ni mesaje y'abanyamatorero cyangwa y'abanyamadini. Uraha mesaje yihe abantu bakiri munsi y'ibiraro, abarara mu bihuru, abantu inkuru y'agakiza itarageraho? Théogène aragiye, hatanzwe ubuhamya ko ari we wajya kujya kubwira iniga zitandukanye ziri ahantu hatandukanye n'indaya. Wowe uratanga iyihe mesaje ukurikije iyo Théogène adusigiye? Urakoze. Théogène adusigiye mesaje nziza cyane. Ni ukuvuga ko ibyo tugiye gukora byose ni ukubwira n'abapasiteri bandi nabo n'abandi bashumba bose, ntabwo agakiza cyangwa se kwigisha abantu ntabwo ari kuguma muri za biro.
no kujya dushaka buryo bava mu mabiro bakamanuka bakagenda bagakomerezaho aho Pasteur Théogène yaragereje yego Bartheze reka tugushimire cyane kuba umwanya wawe uduhaye watanga inama nziza dushingiye kuri iki gikorwa cy'indashyikirwa Imana yakoreye Théogène bene bino ni Imana ibigena yego yego nta miga iri hano nta miga iri hafi yacu ngo fata mikrofone murakoze cyane fungura hejuru kanda yego gashyire hejuru aho kwa turi ku Ndugenge TV wowe urinde amazina yawe ngewe nitwa Pasteur Simpunga Pasteur Simpunga yesa shimwe aye mbaza amaranga mutima yawe mu minota ibiri ku gikorwa cya Pasteur Théogène adusigiye kitazibagirana amaranga mutima yanjye nuko Théogène akure kubera urugero umuntu wese uri hano n'utahageze n'umuntu wese wavutse ariko akaba yaramwumvise cyaramubonye Théogène yari Imana yamukoye ari nawe yari mugejeje rero ari jambo Paul yabwiye Timoteo aramubwira ngo maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro ngo bisigaye narwanye intambara nziza yo kwizera ngo none mbiciye ikamba ry'ubugingo ry'umwami Imana azama turahamya tudashidikanya nk'abantu bizeye Yesu nk'umwami n'umukiza ko Théogène agiye mu bwami bwo mu ijuru niba ari ntabanga twebwe twabumenyeye mu nsengero tumumenya gutya mu ba YouTubers ku mbuga nkoranyambaga wowe wamumenye gute mwabanye mu muhanda yaje kukubwiriza ubutumwa mu ncamake ndakubwira njewe mfite ubuhamya bwanjye Théogène twarabanye baramutumiraga muri Rembo bakantumira yansanze wawa na za Nyamagabe rwose Théogène mbese ni ishumi yanjye reka mbivuge gutyo rero uyu munsi hari icyo twamwigiyeho hari icyo twigiye kuberenge by'abatubanjirije Théogène rero nubwo apfuye ariko ndagira ngo mbwire abantu banyumva ntabwo Théogène apfuye kubera ko hari ikivi yaragejeje natwe tugiye kucyusa mu izina rya Yesu kandi abatageze tuzahagera message ku bandi bantu bakiri mu mihanda Théogène yarafite umugambi ukomeye ngira ngo Imana ari muri imbere kandi ubundi hari abandi bantu Imana igiye kuzatoza niko mitekereza kuko igikorwa Théogène yakoraga ntabwo cyahita ko gicukirizwa ntabwo cyakwemezwa ufite uwo mugambi yego umugambi wanjye njye mfite uyu munsi ni nabyo nkora mfite urubyiruko rugera ku 400 rwavuye mu muhanda harimo abarara harimo n'indaya urumva abo bantu uyu munsi ntabwo nshogoye njyewe ndakubwira ukuri ko nzakomereza uyu mugabo yaragejeje kandi intwari b'intwari ari uko yapfuye uyu mugabo ni intwari imbere y'Imana ni ukuri kuva igihe nagiriye kumara imbahantu hose hashinga umuntu ntabwo ndabona abantu bahururiye umuntu gutyo ibi rero bigaragara ko ari intwari kandi hamwe n'Imana yakoreraga Imana imuhe reka tugushimire umwanya wawe uduhaye urakoze cyane mada nkeneye undi muntu w'umudamu umwe wabuzi ububabare bw'iniga wabuzi ni iniga yacu nkuru uburyo cy'Imana yakiriye ikadukoranya gutya yatashye tuyerekeza umudamu umudamu twamubonye hano umutegarugori yego fata mikrofone rwose yesu ashimwe mama yesu nahimbaje twe turi ku Ndugenge TV wowe amazina yawe ya amazina yanjye ni Ingabire Fanny yego Fanny welcome ndashima Imana kubw'uyu munsi Pasteur Théogène hari ibintu byinshi namwigiyeho yego ijambo ry'Imana mwambwira ngo imirimo yacu nizaduherekeza nabonye aba bantu mbona n'imirimo yakoze yatumye uherekezwa yego rero namwigiyeho byinshi navuze hari umushumba wanjye bamwita Xavier yego najyaga mbona ibikorwa akora nkabona ni urenze ariko navuze ngo hari abantu babiri mbonye bakorera Uwiteka batashidikanya ku mitungo yabo ndetse hari umuntu uvuga ijambo ry'Imana ariko noneho uyu yavuze ijambo ry'Imana arenzaho atanga n'ubutunzi bwiwe rero ndashima Imana ko kubw'abo bashumba Imana yo mu ijuru izabibuke kandi iyi mirimo y'abera nizibagirane nanjye rero nigiyeho ko hari ibyo ngomba gukora nkurikije ibyo Théogène yakoraga mama Fanny urakoze cyane ukurikije ubuhamya bagiye batanga kubona umuntu atunga abantu 30 mu rugo uri umumama urabizi kugira ngo kubona isafuriya uteka mu biryo by'abo bantu bwayo mu masoko zibahakeye mu by'ukuri ni ibintu byakuzanduka umutima ejo bahoze batwara abantu mu maboko niba wari uhari barabiranye ngira ngo n'uyu munsi niko byagenze mu marangamutima yawe urabwira iki abamama uriya mumama wa Théogène ni intwari si byo ararenze urabwira iki abamama
kugira ngo ribitangazo tuzacishaho umumama wese ye kuzajya Okay okay komeza Amina numvise icyo ushaka kuvuga Yego Ubundi aba mama nibo wagenga urugo Yego uriya mu mama yandenze byonyine muri Kigali kugaburira nabana yubye yabana umwe babiri batatu bane ngeze kuwa kane naba turetse numugabo nabaturanyi n'ishuti n'abavandimwe utakwa ngo ababanuza bakoze iki noneho yarafite abana bane arenza abandi 30 atabyaye byandenze gusa nange ndahabwira aba mama muri rusange nange nishyiramo ko twafatikanya kujya tureba abantu bose kugira ngo tubafashe nitukareba umwana nkaho atari uwacu ubwo turebe umwana wese nk'uwacu kandi yego nubwo utari umugabo ariko uzibyingo yego ihangane bwa amasaha yatujyanye twari kuganiriza n'abapapa ariko kandi ihangane utange message no kuba papa kuko ntacyo utazi eh abapapa naho ndababwira ngo batubabarebe urugero Eugene yakoraga suko yarafite ubutunzi burenze bwatuma arera abana bangana kuriya umuma hari igihe umumama agira ubutwari bwo kuvuga ngo reka mfate umuryango nibahuze n'umupapa rero turi hano turi nk'abaturaba Kristo rero nk'abakristo navuga ngo niba abandi bo mu itorero bafite ikibazo tujye tubareberera hari ababa mu rusengero ugasanga umuntu yaza mu rusengero akitahira mereye kubashumba kugeza ku badiyakoni kugeza ku baririmbyi kumanuka kugeza ku mukristo navuga ngo twareba hahandi hasi natwe ubwacu tukagenda dufashanya kugira ngo Uwiteka duhe umugisha Fani reka tugushimire kandi usibye no kuba ubivugiye ku itangazamakuru ariko awugiye hose wamamaza ubutumwa n'iyi nkuru urwibutso Theogene adusigiye pasiteri umukozi w'Imana Imana imuhire uko ridashira ubwamamaza namwe muduteze amatwi twari kubaheza mikorofone amasaha yatujyanye ariko mwamamaza iyi nkuru nziza nange ubabwira ibi ndibwira twese ni urugero Imana mpore menshi nibaho umugisha Amen Fani reka tugushimire kubw'umwanya waduhaye urakoze urakoze cyane Amen.